suni we shutia chu ni utwi korerera imibabaro ni bya akatwuzuzana si dukomeje kubaha ikaze mwese mubana na Kwizera Yesu TV nge ndi Clement bajemaye nko dusanzwe tubana umwanya ku mwanya munsi ku munsi twakomeje kugenda tubabwira ko tuzagenda tubageza aho byinshi bitandukanye ubu twabagereye mu ntare burengera zuba mu karere ka Rubavu hari ibikorwa byiza cyane byivuga butumwa bimaze iminsi byateguwe na Korali Beteli ya ADPR itorero rya Beteli muri paruwase ya ADPR Gisenyi mu rurembo rwa ADPR Rubavu uyu mwanya mutubona turi kumwe na perezida wa Korali Beteli tugiye kumusuhuza atwikiriza atangira twibwira atubwire byinshi bijyanye na korali abereye umuyobozi bwana perezida wa Beteli muraho neza amakuru ni meza meze neza ya turashimye imana twishimiye kubakira ku Kwizera Yesu TV twishimiye kubakira murakoze cyane nkuko nari maze kubabwira rero ni perezida wa Korali Beteli tugiye gutangira uwitubwira ariko urabanza nibwira abadukurikiye muri aka kanya amazina yanyu ese urubatse imeze gute ibintu nk'ibyo urakoze cyane murakoze cyane amazina ni Placide Akilimali iryo muryango ni Nkwaya ndi umugabo ndubatse mfite abana babiri n'umudamu umwe Korali Beteli nayigezemo ndi umwana mutoya cyane ariko twarakuze ubu ngubu tumaze kuba abagabo kandi dukuriye muri korale korale yivuga butumwa mu buryo bw'indirimbo kubera ibihe byiza twagiye tugirana na bakuru bacu twagiye twiga byinshi kuri bo kugeza uyu munsi wa none babona ko hari umusaruro ufatika korali imaze igihe kirekire kitari gitoya imaze imyaka myinshi itangira ntabwo nari impari nari nkiri mutoya cyane ariko maze kuzamuka nanjye nayigezemo kandi twabonye imigisha igiye itandukana tubona imigisha ituruka ku Mana mu buryo bwose kandi dukurira mu buntu bw'Imana ubu ngubu turi abagabo n'abadamu bashima Yesu kandi turi kumwe n'abandi n'urundi rubyiruko rwinshi abakobwa n'abasore nabo twizeye yuko bazakurira mu buntu bw'Imana cyane ko Imana itigeze ihwema kubana natwe amen murakoze cyane perezida hano turi ni kuri Beteli ku mudugudu wa Beteli itorero rya Beteli perezida Beteli abantu benshi barayizi bayizi kuva kera izwi mu ndirimbo zitandukanye nziziho za ndabona za mana hari inzira imwe rukumbi washimangiye kuri ubu ngubu cyashya n'izindi iyo Beteli kuri ubu urabona ihagaze ku kihe kigereranyo kivuga butumwa mu by'ukuri njye navuga yuko korali Beteli ihagaze neza nk'uko abakunzi cyangwa se abayikurikiranira hafi basanzwe babibona uko kera yari imeze n'uburyo yahimbaga indirimbo n'uburyo yari ifite abacuranzi n'abaririmbyi byose muri rusange n'uyu munsi biracyakomeje kuko cyane ntanze nk'urugero muri uyu mwaka wa 2022 indirimbo eshatu z'amashusho ubu turi mu kwezi kwa gatanu ariko indirimbo eshatu z'amashusho zimaze kujya hanze ku buryo abazikeneye bajya bazisanga no kuri YouTube urumva ko umurimo w'Imana uracyakomeje kandi turacyari kumwe n'Imana kandi iracyadushoboza murakoze cyane aba bafite amatsiko badukurikiye kumenya ngo Beteli yayimaze kugira volume zingahe z'ama audio z'amajwi na volume zingahe z'ama video twari dufite mu mwaka washize wa bibiri mbere y'uko korona itangira twari tumaze kugera kuri volume ya kane iya gatanu ariyo y'iyingiyi iyo ntabwo yabashije gusohoka kubera ibintu bya covid ibihe bya covid twari turimo ariko nizo ndirimbo n'ubundi turi kugenda tuvanamo izo gukora amashusho yego murakoze cyane umubare w'indirimbo birumvikana mwinshi mu ndirimbo munyandikira ubwanyu yego Shuti bakunzi Kwizera Yesu TV turi kumwe na Placide Akilimali ni umubyeyi yaka perezida wa Korali Beteli kuri ubu ngubu nyuma y'abandi baperezida bagiye bamubanziriza afite amashimwe menshi twaje na kugira ngo tuganire namwe nka Beteli ariko noneho mufite n'igikorwa gikomeye mwateguye igikorwa mwateguye mwagitekeje mute mwashatse mwagikoreye iki kiduhe mu ishusho yacyo igikorwa twateguye kivuga butumwa mu buryo bw'indirimbo
twagiteguriye ahanini kubera ibihe bitari byoroshye twari tuvuyemo bya covid tubonye bicishije make turavuga reka kongere duhaguruke dukore kuko igihe cya covid ntago twakoraga nkuko abanyarwanda bose babizi hari igihe cyageze imirimo irahagarara muri iyo mirimo no kwivuga butumwa ryabaye nkaho rihagaze ariko tubonye agahenge kabonetse turavuga ati reka twongere tubyuke tubyukane izindi mbaraga nshyashya turushaho no gushimira Imana ituvanye muri ibyo bihe bitari byoroshye noneho dusatira ibindi bihe byo gukora abaribwo tuvuga ngo reka dutangize umurimo w'Imana dufite insanganyamatsiko ivuga iti iri mu Befeso ibice bitanu umurongo wa 14 ivuga ati ye usinziriye we byuka urabagirane Kristo abonuka kumurikira bitewe n'ibihe bya covid y'abantu batajya mu rusengero y'abantu badasenga n'ubundi bamera nk'abasinziriye hakaviramo n'abasubira inyuma ariko twifuze gukora iki giterane intego zari ebyiri kwari gushima Imana no kongera kwibutsa abantu yuko umurimo w'Imana ugikomeje n'ibijyanye n'agakiza nabyo bikomeje natwe ubwacu twisubizamo imbaraga kugira ngo tubashe kongera gukora nk'uko twakoraga mbere ubu ngubu rero turi tayari gukora kandi dufite abantu benshi bongeye kuduhamagara batusaba yuko twajya kubafasha mu ivugabutumwa hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo mu minsi iri imbere cyangwa mu mezi ari imbere mushobora kuzumva yuko twasohotse no hanze y'igihugu tukajya kuvuga ubutumwa duhesha Imana icyubahiro tuvuga ibyiza by'Imana tuvuga ubutumwa bwiza tuvuga kugira neza kwa Yesu Imana ibahereze umugisha urakoze cyane iki giterane mwaragiteguye nyuma kirakorwa ni iminsi nga cyateganyijwe abo mwari mwatumiye ese duhishusho n'abatumirwa nabo batubwireho igikorwa kivuga butumwa cyangwa se konsere cyangwa igiterane twagiteguye iminsi ibiri kikaba kwa gatandatu no ku munsi wo ku cyumweru kandi twahagurukanye imbaraga nyinshi cyane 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 ku mudugudu wacu niho cyatangiriye duhagurukana imbaraga n'andi makorale n'ubuyobozi bw'umudugudu bw'itorero twese turahaguruka n'uyu munsi ku cyumweru nabwo turaturi hamwe n'abashyitsi cyane ko twari twatumiye n'umuvugabutumwa twese dukunda mu gihugu bitewe n'iby'Imana yagiye mukorera witwa Theogene ubwo nawe ejo twaririrwanye n'uyu munsi turaturi kumwe Pasteur Theogene umushumba ubwo n'abashumba yego umushumba Theogene turi kumwe kandi mu by'ukuri ariko kutubwiriza neza ariko uyu munsi nanone turaba turi hamwe na korale dukunda kandi inshuti zacu korale Betremu yo ku mudugudu wa Gisenyi urakoze cyane okay urakoze ibyo byose biri gukorwa kugira ngo abantu bongere bagaruke gushimira Imana no kugaruka nyuma ya coronavirus yatumye ibintu byinshi bisubikwa Bwana Placide Perezida wa BTL igikorwa kiri gukorwa murabona umusaruro mwari mwatekereje wagiye ugerwaho mu by'ukuri ikigaragara nuko abantu bari gukubita urusengero barukuzura bari kuva impande zose baje kureba baje mu giterane ikigaragaza yuko ibyo twatekereje mu by'ukuri tubi bifite umusaruro imbere y'Imana no mu buyobozi bw'itorero biragaragara yuko abantu bari banyotewe kandi ikigaragara nuko bafite umuhate nanone wo kongera kubyuka dukurikije uko konsere y'ejo yatambutse n'uyu munsi n'abantu bari kurushaho kwihana kuko iyo minyago niyo tuzamurikirwa imbere y'Imana biragaragara yuko ishusho y'igiterane imeze neza kandi namwe nimubuhagera muraza kwihera amaso muraza kubibona ukuntu kw'abantu buzuye urusengero bigaragaza yuko ibintu twabitekerereje mu gihe arakoze perezida ati turaza kubyibonera murabyibonera kuko n'ubundi twagiye tuyifata byinshi byose twabibumbiye hamwe igitaramo uko cyakabaye muraza kukibona rwose cyane perezida naye makore mwatumiye nyuma ya Betremu korari mufitanye amateka mu ivugabutumwa hano muri Gisenyi no mu gihugu andi makorari mwatumiye n'ayahe andi makorari twatumiye turi bubane nabo ni korari urukundo yo ku mudugudu korari Message na korari Tumaini nibo turi buze kuza
nibo twagerageje gutumira muri iki giterane musanzwe mubana hano kuri umudugudu musanzwe tubana ku mudugudu kuri itorero rya Betel rya Betel hanyuma rero turashoje yenda kubyo tugenda tuganira nawe nubuye butumwe ugiye guha izikore zose mwatumye zikitabira igiterane haba urukundo haba message haba tumaini haba Betelehem ubwo mbese tugeze ku musozo nubuye butumwe urabaha urababwira iki byishimo ufite nibihe kwa barabyitabiriye bakabikora nkuko mwari mwabitekereje icya mbere ni ukubashimira tugashimira uburyo twabitabaje baratwitaba baraza dufatanya umurimo kandi natwe tubabwira yuko ibyiza biracyari byinshi nyuma ya covid tugomba guhaguruka tugakora nabo nibadukenera natwe tuzabitaba natwe dufatanye nabo tubatera kuraje kugira ngo bongere babyutse umurimo w'Imana hanyuma Pastor Theogene uzwi ku izina ry'inzahuke uramubwira iki mwabanye muri gitara Pastor mu byukuri ni umukozi w'Imana nta kindi twamubwira uretse kumusabira imigisha imbere y'Imana kandi yatwemereye yuko igihe cyose tuzatumukenera abishoboye ko yatwishimiye kandi ko yabonye ko natwe tumwishimiye n'ikindi gihe azongera twitabe twongere dukorane igiterane President reka dugire ku musozo w'uko ndi gusohoza kwari Betel ifite iyihe migabo n'imigambi yo kwinjira cyane mu gukorana n'itangazamakuru Korali Betel Korali Betel mu byukuri nta muntu ikumira umuntu wese ukeneye ubutumwa bwiza akagaragaza ko afite inyota n'ubushake bwo kumva ubutumwa bwiza tumuhaye ikaze n'uwadufasha kubwamamaza kandi icyaba cyiza nuko bwagenda bukagera hose nkuko Kristo yabivuze ati muzaheri Yuda mugere i Galilaya i Samaria hose no kugeza ku mpera y'isi icyadufasha rero nuko buri wese yabigira ibye akamamaza ubutumwa bwiza rugahindurira benshi kugaruka kuri Kristo Yesu urakoze cyane Korali Betel yibwira iki rero ubereye president mu gutegura namwe nabo mu guhamwateguranya iki giterane hanyuma urayibwira iki iyo n'abaterankunga vizio zihari Korali Betel icyo nayibwira nuko umurimo gikomeje kandi nkuko nabo babifite mu migambi nkuko babifite mu iteganyamigambi no gushyiramo intege kugira ngo ivugabutumwa ryongere ryaguke ryaguke muri twebwe ryaguke no ku no mu buryo bwagutse ahantu hose no mu gihugu hose muri rusange no kubandi no ku nshuti n'abavandimwe abaterankunga nabo nkuko tudahwema kubana nabo dukomeze tubane nabo muri byose kandi n'abantu b'abagabo dufatanyije neza turakorana neza nta kibazo murakoze n'abaririmbyi banyu baba hirya no hino baba diaspora abaririmbyi bacu nuhagera uraza kubabona dufite abaririmbyi batakiba muri Rubavu bimukiye za Kigali n'ahandi hose nabo uyu munsi baje kugira ngo twifatanye kuko bakibuka ibihe byiza twagiranye n'uyu munsi baracyabibona nayo mavuta aracyaba ariho nkuko natwe turiho baje kugira ngo twongere twifatanye kongere dukorane nabo Imana ibahereze umugisha kandi twishimiye kubana nabo murakoze turagushimiye cyane ku kiganiro cyiza uhaye kwizera Yesu TV murakoze nawe Imana iguhe umugisha murakoze nawe arakoze cyane ataragenda ni Placide Kilimali ni Perezida wa Korali Betel nanjye ndi Clement Bajyamahe umunyamakuru kwizera Yesu TV tumushimire cyane ko tuganirije kuri Betel tuzagera tubasura kenshi Korali Betel ifite ibigwi n'amateka hagataho rero reka tubashimire mukomeze mukurikire byinshi twagiye tubategurira ku bwa Betel n'iki gitaramo yabateguriye kandi cyiza cy'iminsi ibiri ngayo nguko ibihe byiza kuri mwese murakoze cyane Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sima